umuntu azakurerera ariko azanakwangiriza mu byukuri mu gihe utabizi neza. Niyo mpamvu umubyeyi agomba gucekinga buri munsi, buri munsi umwana avuye ku ishuri. Buri munsi. Yego. Akamubaza wanejejwe n'iki? Wababajwe n'iki? Kandi murebana mu maso. Ugomba kumugirira umwanya. Guhera ku munsi yatangiye kujya ku ishuri. Kuberako kuko arabatangiye kujya mu ishuri imbere y'imyaka 6. Reka ngo urugero. Umwana ukoreye umwana uri munsi y'imyaka 3 nako byo hagati 3 na 10 ukoresha telefone igihe kirenze isaha ubwonko buzahagarika gukura. Ni bibi cyane mu byukuri. Rero ntekereza ko hari amakosa menshi dukora mu kurera bitewe nuko wenda ntitubifitiye ubumenyi cyangwa se nabwo ntituzi ko uyu mwana ariyo kopi tuzasiga ku isi. Nibyo nyine ashyize mu bikorwa. Ashobora kudakomerezwa na mwarimu agakomerezwa n'utwana tw'utubandi bigana. Ngewe nigeze gukorera ahantu hafi yaho hari ishuri, ndabizi ko nawe uhazi. Nkajya mbona utwana turi inyuma y'idirisha rya ofisi yanjye turimo gusomana. Utwana two mu wa mbere primaire. Yewe. Kubera iki? Iyi minsi 1000 niyo kwitondera. Birababaje kuba hari iki 1000 bwo muri make bwo ni imyaka 3. Yego. Niyo kwitondera. Nakubwiye ko yakira ibintu 70% bishasha. Niho yigira ururimi. Niho ubwonko bukura. Hanyuma muri iki gihe cy'ikoranabuhanga rero umubyeyi yashaka kuruhuka cyangwa itafata telefone akayiha umwana. Umwana atamuderanje. Nge nimubimbeshe. Ntibabimbeshe kubera ko ufashe smartphone ukareba umwanya umuntu akoresha ari ku mbuga nkoranyambaga. Urabizi ko icanye ekara irabya rujisira. Cyane. Igihe cyose nimugoro ushobora kureba umwanya wakoresheje. Niba ushobora kubona amasaha 3-6 udakuye amaso kureka. Ni gute umwana wawe umuburira 30 minutes? Ntabwo bibaho. Yego. Umuntu arabyaye nyuma y'ibyumweru 3 amezi 2 ahise ajya mu kazi. Umwana umusigiye umukozi utazi se, utazi nyina, utazi uburere yahawe, utazi ibikomere afite. Nizo karande n'ibiki byose. Cyane. Hanyuma ejo umuvumburanya amakosa uramwirukanye. Mu mwaka umwana arizwe n'abakozi 8. Mbwize ukuri azagira ubuhe burere. Zaburi nshya. Waba uteganya urugendo imahanga cyangwa se ahubwo witegura gusura u Rwanda? Igisubizo ni kimwe rukumbi. Main Tours and Travels Limited. Dukata amatike y'indege ya hariho hose, tukanatanga ubwishingizi bw'ingendo Travel Insurance. Waba wifuza gukodisha imodoka yaba iy'iminsi mike cyangwa myinshi, ubwoko ubwo ari bwo bwose turayikubonera ku giciro cyiza. Si ibyo gusa kandi, kuko tunagufasha kubona apartment ihebuje iberanye nawe. Dusanga aho dukorera kuri Saint Famille cyangwa uduhamagare kuri 0788-303-769 cyangwa 0783-982-658. Wanatwandikira kuri maintoursltd@gmail.com. Sanga andi makuru ku rubuga maintoursltd.com. Main Tours and Travels Limited. Make the right move. Yes, bakunze aza muri cyo turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe mu bwubwe neza muri hose, kandi kugisa ku Imana kubane n'umuntu wese wahisemo kudukurikira. Uri mu Rwanda, uri hanze y'u Rwanda, tukwifurije amahoro y'Imana. Imana yamuriweho umugisha mwinshi cyane. Turi kumwe n'umubyeyi wacu Pastor Desire. Tugize umugisha udasanzwe wo kumwakira kuri Zaburi. Reka tumwakire adusuhuze, hanyuma tuze kwicara twumve icyo umwami Imana yaduteguriye. Urakoze cyane, nishimiye kubana n'abakunzi ba Zaburi. Yego. Ngira ngo Imana ishobora kuba atakuzi. Utazi amazina wayavuze. Ntekereza ko nta bindi birenze ibyo. Yego. Pastor Desire Habyarimana ni umushumba pastor wanjye, kandi nzi ko abenshi baramuzi bitewe n'uko umurimo mugari awukorera kuri social media cyangwa se kuri interineti. Ntekereza ko ushobora kuba wenda utaramubonye hano, ariko ukaba waramubonye n'ahandi hagiye hatandukanye, cyane cyane kuri shene ya YouTube yitwa Agakiza TV. Reka rero bose tubemerere mu dusengere Imana, hanyuma bose twinjira muri topic yacu. Mana, mu izina rya Yesu
tugushimiye kuri uyu mwanya tuguhaye ikaze ube hagati yacu kubaho kwawe kubana natwe umwuka wera avugane na buri mutima ku byo ushaka kutuganiriza ineza wibane natwe twungukire imbere yawe mu izina rya Kristo Yesu amen amen Pastor Tony nifuza ko tuganira kuri topic ngira ngo umwana yadutegura ariko nwe n'ubusanzwe mwe musanzwe mufata igihe gihagije cyo kwiganiriza ku bantu ubwo nzi ko ari topic wenda umuntu ataganira isaha imwe cyangwa se amasaha abiri ariko uyu munsi wa none numvise nifuza cyane ko tukaganira kuri topic ivuga ngo umukozi w'Imana mu by'ukuri akwiye kurera neza abana be gute nk'uko Imana ibishaka adahugijwe cyane n'umurimo w'Imana ngo yibagirwe abe umwana amushinze cyangwa se atibagiwe urugo rwe numvise nifuje cyane ko twibanda cyane ku bana cyane ko umuryango ugizwe n'abana ndetse n'ababyeyi cyangwa se n'abandi ariko numvise nifuza cyane ku burere buturuka ku babyeyi ugana ku bana yego ya urakoze cyane ubajije ikibazo cyiza kugira ngo ibyo bishoboke ni gihe umukozi w'Imana yubatse balance life afite ubuzima buri equilibre yego azu umwanya w'urugo azu umwanya w'umurimo w'Imana n'umwanya wo gushaka ubuzima yego iyo umuntu atubatse ubwo buzima muri ubwo buryo butatu birangira hengamye agahengamira ahantu hamwe so atakajya mu murimo w'Imana nkaho atagira urugo yego cyangwa akajya mu rugo nkaho atari umurimo atari umukozi w'Imana ibyo kandi ibyo ntabwo biba kubashumba gusa biba no kubacuruzi no kubakora indi mirimo itandukanye ni byiza ko tugira ubuzima buri equilibre ukabuze twese dufite amasaha 28 urugo uruha umwanya ungana n'iki akazi uga amasaha angahe ahandi uhaba ayahe masaha hanyuma ikibazo kijya kibaho nibwira ko gikomeye nuko kenshi tujya kubaka ariko tutaratojwe kubaho ubwo buzima bufite buri equilibre birangira rero iyo tugezeyo duhengamira mu kintu kimwe kandi mbwira abantu badukurikiye ko hari ukwibesha gukomeye hari igihe umuntu yibwiye ngo ngiye gushaka amafaranga ariko ibiriho birangirika mu rugo utazabigura amafaranga yego nk'uburere bw'umwana ngo tugiye kuganiraho iyo umwana yirengagijwe hari ibihe umwana yirengagizwa bikaba bitazagaruka leta y'u Rwanda ikangurira abantu kwita ku mwana ku minsi 1000 ya mbere hari ibintu bipfa muri iyo minsi biba bitazagaruka ubuzima bwose asigaje kubaho niyo mpamvu mbere y'ukubyara mbere y'ukukora ibindi byose umuntu akwiye kuba ari umuntu yateguwe neza mu kujya gusama cyangwa se kujya kubyara hari abantu ubwo nda rekansura inyuma ho gato dushobora kuvuga ku burere bwa gikristo cyangwa se kurera nk'umukristo cyangwa kubyara mu buryo busanzwe ubusanzwe kororoka umuntu wese udafite ikindi kibazo ashobora kubyara ahubwo ikibazo kubyara ntibigoye nko kurera uyu muntu yiteguye kurera hanyuma hari abantu nka batandatu ukwiye kureba mbere yo gusama yego uwa mbere ni pasiteri wawe ukwiye kureba mukabanza kuganira bakagutegurira gusama uwa mbere ni pasiteri kubera ko ingeso mbi ufite wanze guhindukaho umwana ubyaza zikuba kabiri niyo mpamvu ukwiye kuba higiye gukizwa ugatsindishirizwa ukwiye kuba warakoze urugendo byibuze bwo kuzikoraho niba ugira umujinya wakunaniye umwana azawuvukana niba uci inyuma mugenzi wawe azabivukana hanyuma uwa kabiri dukwiye kureba mbere yo gusama ni umunitirisiyoniste siyansi ivuga ko iyo umuntu yagize inzara ikabije hanyuma agasama umwana avutse nawe avukana inzara kubera ko nyine muri ya minsi 1000 ya mbere hari ibintu bipfa ntibizongere kugaruka uwa gatatu ni umukansara
nanone abigisha sana mitima bavuga ko iyo umuntu yagize ibikomere akagira gahinda gakabije ntagakoreho umwana busa avukana gahinda gakabije yego bishobora gufata bishobora gufata abantu benshi undi dukwiye kureba numuganga turabizi ko hari indwara zo mu maraso zibura uruhererekane rwo mu muryango yego diabete sinusite allergy n'ibindi yego biratangaje rero ko muri 2024 umuntu ajya mu rugo agasama atarigeze amenya nibyo bibazo umubiri ufite yego kandi wenda hari uburyo bari kumufasha mu buryo bworoshe uwo mwana ntazabivukane cyangwa bakabigabaniriza ubukana hanyuma undi umuntu akwiye kureba n'umubyeyi ndavuga ukurera yego kubera iki tureba umubyeyi no kugira ngo umenye ni ibihe bintu by'imivumo bya karande ari uruhererekane yego nujya gusenga uzamenya ukuntu bikatinga ku mwana wawe umutandukanya n'izo mbaraga mbi hari abantu bagira ibintu bifite uruhererekane ngo mu maraso ugasanga abakobwa bose babyarira mu rugo nta muhungu ushaka utarateye inda hanze n'abantu bakunda amafaranga ku kigero yakwica umuntu kubera amafaranga ugasanga imiryango uwo muryango nicyo kintu uzwiho iyo mwaganiriye ukamenya kahise ushobora gutandukana n'umuvumo n'ibisekuru bitari byiza ndavuga iyo migirire mibi iba mu bisekuru ugatandukana nayo nta kindi no gusenga hanyuma uwanyuma nako ushobora kubagira benshi nge nahise mwaba batandatu ni umuntu ugutoza kurera umwana kubera ko iyo ugiye kuba ku rugo ubyara umwana wa mbere ibintu wabwiwe n'ababyeyi 10 byose ukabyapirika ku mwana umwe ushaka kwakambakamba ku ngufu bavuga ku ngufu ibintu byose bakubwiye ubimukoreraho hari gero umusimbutsa aho yarageze wenda yarageze ku gihe cyo ibintu byose atoyashira mu kanwa ntuzi ngo icyo gihe kimara igihe kingana gute hari gihe kigera igihe kuri po bikaba ariwo munezero we kandi niyatambaye pampa gahita birekura kubera ko nico gihagezemo ni gihe imyanya myibarukiro cyangwa se imyanya yibanga iriho irakura udukinakina utwinshi tuzagarukaho rimwe na rimwe aribwo tubahungabanya niyo mpamvu abana b'imfura kenshi uzasanga bacecetse cyangwa se abantu batishimye kubera ko tutabafashe mu buryo bwiza hanyuma subira inyuma nanone yego uyu muntu ugiye gusama we yubatse ate mu bice bitatu umwuka ubugingo no mubiri mu byukuri ntabwo naba nkabije hari abantu yicaye aho ari umukobwa cyangwa se ari umuhungu atiteguye kuzuza inshingano adafite atubaka indangagaciro adafite ubumenyi hanyuma ije agashaka cyane yego azashaka byare nta kibazo ariko azabyara umuntu adafite icari buhe bizarangira uwo mwana abihombeyemo umwana kuri ngewe nuko ndavuga urubyaro rwa Gikristo kubera kororoka dushobora kororoka turi urubyaro rwubaha Imana cyangwa tukororoka turi urubyaro rwa Kayini biterwa kandi abatubaha Imana nibo benshi mu isi hanyuma uyu muntu yubatse neza rero pase uranyemerera nze kukubaza kugira ngo itaza kuba byinshi nkibagirwe nashaka kubaza utubwiye abantu batandatu umuntu agomba gukonsulta mbere yuko ubyara ese abo bantu batandatu bari buze kuguhereza ubwo bumenyi baruzuzanye cyangwa hari bamwe bashobora kuba bakubwira bimwe wareba ugasanga wenda bitandukanye n'ibindi cyane cyane nko kuba pasteur ariye ushobora kunsita nko pasteur wajya wahura n'umukansera cyangwa se wahura na muganga ugasanga ibyo akubwiye bisa nk'ibinyuranye n'ibyo pasteur akubwiye kuri njye abangaba bose baruzuzanye kubera ko muganga azakora ku bijyanye n'umubiri yego hanyuma pasteur akora ku bijyanye n'umwuka yego umukansara azakora ku bijyanye n'amarangamutima yego
umunitisioniste mm-hmm. azakora kubijyanye n'umubiri imirire umubyeyi mm-hmm. azakora kubijyanye n'uruhererekane rw'ibisekuru niwe aza amateka mm-hmm. yaho umukomoka hanyuma mwarimu azakora kubijyanye n'ubumenyi bwo mu mutwe ndavuga ubwenge kubijyanye no kwita ku mwana niba hari ikintu dukora nabi n'ukurera abana cyane pe nta kintu tubaha reka ntange nk'urugero abankurikiye bashobora kumva uzi kubyara umwana utazamenya impano ye utazamenya umuhamagaro we utazamenya ururimi rw'urukundo kuri we hanyuma akajya kwiga ibibonetse byose kubera ko ntuzi n'impano ye ntiwiteguye kumenya kandi ibyo babimenya ryari kimwe twatangiriyeho umwanya umuha kwa kuna akina to butwondo nibwo umenya ngo uyu muntu ashobora kuba umuhinzi w'umwuga ashobora kuba umu engineer cyangwa se ashobora gukora ikindi ibyo bintu bimenya kuko uri kumwe nawe kandi ubifitemo ubumenyi bitari ibyo uzamukomeretsa aharacecetse kubera ko nta bumenyi wari ubifiteho rero ntekereza ko abo bantu bose baruzuzanya harakandi nige kukubaza ku cyekene n'ababyeyi mu muco wa Afrika by'umwereko mu Rwanda hari igihugira ibyago byo guhura n'umubyeyi rimwe na rimwe niba ari ubujiji cyangwa se wenda niba ari ibikomere aba yarabanyemo nabyo bikaba byakugora cyane kuba wamenya amateka y'ubuzima bw'ahahise he cyangwa se ho mu muryango ukomokamo ese uramutse umukonsilise ugereje nk'ubu buryo bugera muri batandatu bwo kugera abantu batandatu ariko wagira ku babyeyi bawe ugasanga hari aho utabasha kurenga iyo ukijijwe bimwe wasenga ukabihishurirwa icya kabiri wareba imyitwarire yawe ushobora gukeka nka 40% ukajya no ku babyeyi wenda uramutse bafite nabo ukabareba ukareba ababyeyi turashafite umugisha ko haba abatante abanko abantu bo n'abatuye mu mujyi dufite abo twaturanye mu caro ushobora kubaza hari yacari y'abasaza bakuru wabaza amateka hari nibindi kuri ubu bida nta ubona tutashingiraho cyane ariko kuri ngiye nabyo bifite ico bivuze yego umuntu avuka mu muryango witwa runaka hari abantu bo muri uwo muryango baza amateka kubisekuru nka bingana yego ikindi ciza amateka yacu menshi aranditse rero ntekereza kwawo iyo ushaka ubumenyi aho hantu hose ntabwo wahabura icagufasha kubona kusenga yego twakomeje hanyuma twarebye ugiye gusama hanyuma twarebye uburyo bibatse mu bice bitatu hanyuma uyu muntu yageze mu rugo yitegura gusama yarebye ba bantu hasigaye rero ku igihe cyo gusama igihe cyo gusama ni igihe cyo kwitondera kubera ko mood ihari umunsi umwana asamwa ishobora kuzagena ubuzima bwose asigaje kubaho uti umwuka wari uhari mood yari ihari umunsi umwana asamwa yego ishobora kuzagena imyitwarire n'imibereho mu myaka yose azabaho ku isi ndatanga urugero umukobwa afashwe ku ngufu bakamutera inda uwo mwana ntazigera amera nk'uwavukiye mu rukundo hari igihe nubwo atabimenya azishima gake gashoboka papa n'umumama bafitanye amakimbirane hanyuma bakaryamana bagasama ariko badakundana uwo mwana ntazigera amera nk'uwavukiye mu rukundo aba mama bari hano baraza kubi ndaza kubivuga mu gice gikurikiye ico nagira ngo mvuge nuko iyo papa tashe yishimye ameranye neza na mama umwana mundarakina kandi iyo bafitanye amakimbirane umwana aceceka nk'adahari umwana bimenya ate abahanga nyine muri rusange nk'uko umuntu yabyibuze abahanga bavuga ko umwana yari munda yumva kuruti yari hanze niyo mpamvu umwana ari mu nda ari uwo kwitondera cyane yumva mama we nk'umutwite cyangwa ashobora no kumva ibiri hanze yumva ibiri hanze n'abantu bakunda kuza hafi aho avuka amajwi yabo ayazi n'ijwi rya papa rye aba arizi ni igihe cyo kwitondera umwana asa nk'aho ari mudi imeze ite
hanyuma tugeze ku mezi 9 umwana ari munda umwana yari munda agomba kwitabwaho muri bya bice byose navuze mbere ese mama arajya gahaga kandi agi indyo yuzuye uruka ko basangira ari babiri yego yego amaranga mutima ya mama ntakomeretse kugira ngo adakomeretse umwana munda umwana munda hari ikintu tumuganiriza niba tumurinda intonganya tugomba no kumusengera tukatura amagambo meza kuri we yigeze kuganira no mubyeyi umwe yigeze ku atwite umwana umwe mu bana benshi yabyaye yagiye kureba umumisiyoneri yakoreraga iwabo uwo mwa iyo nda ayisengera amasaha arenze nk'abiri yatura ibintu byiza byose kuri uwo mwana ari munda igitangaje uwo mwana niwe munyamugisha mu bana bose bafite kubera ko ibyo yaturiweho ninyine birarema ntekereza ko ni ikintu cy'ingenzi kumenya uko dufata umwana ari munda mu mezi 9 naho hagomba kuba harimo equilibre ya papa na mama hanyuma amezi 9 ararangiye aravutse uburyo bwo kuvuka nabwo uburyo bwo kuza ku isi nabyo bishobora kumuhungabanya urabizi ko hari gihe umwana avukana niwe hari gihe bamu kuruza bya byuma byo kwa muganga yani ni gihe cyo kwitwararika hanyuma kuva ku munsi umwe umwana yavutse kugera ku myaka 3 umwana yakira ibintu 70% bishasha pase tukiraho ngaho ku mubyeyi utwita umwana ibintu bibi bibaye bikamwafekta cyangwa bikabyamugeraho ese hari icyo umubyeyi ababyeyi bashobora kuzabikora mu gihe umwana aba yaravutse bimwe birakosoreka ibindi ntibikosoreka nk'urugero wenda wagize ibyago umwana uburyo asamwemo mood yari hari si nziza n'imbi ishobora kuafekta umwana cyangwa se wenda umubyeyi w'umudamu agize ibyago yo kugira umugabo utamukunda muri uko kumutwita n'icyo aramuhotera mugira gute amufata nabi mugirira nabi gutyo gutyo mu kuvuka k'umwana ibyo bintu nk'abo umubyeyi ushaka kujya ngo uzamuhe uburere bwiza hari icyo ushobora kubikoraho kuko ibyamugezeho utabigizemo uruhare yego mu minsi 1000 ya mbere wabikosora ariko ntibishobora kudakosoreka 100% ariko nka 80 wayikosora ngo turaze kwagera ubwo ngo muri iki gihe yakira ibintu 70% bishasha nanone afite equilibre ya papa na mama hanyuma ahabwa urukundo rungana iki hano turi i Kigali yego ikiguzi cy'ubuzima kidusaba gukora cyane umuntu arabyaye nyuma y'ibyumweru 3 amezi 2 ahisa ajya mu kazi umwana umusigiye umukozi utazi se utazi nyina utazi uburere yahawe utazi ibikomere afite cyane hanyuma ejo umuvumburanya amakosa uramwirukanye mu mwaka umwana arizwe n'abakozi 8 umbwiza ukuri azagira ubuhe burere donc uramuvangiye mu buryo butabaho imisi 1000 niyo kwitondera birababaje kuba hari 1000 bwo muri make bwo ni imyaka 3 yego niyo kwitondera nakubwiye ko yakira ibintu 70% bishasha niho yigira ururimi niho ubwonko bukura hanyuma muri iki gihe cy'ikoranabuhanga rero umubyeyi yashaka kuruhuka cyangwa itafata telefone akayishaka umwana atamuderanje umwana ukoreje umwana uri munsi y'imyaka 3 nako byo hagati 3 na 10 ukoresha telefone igihe kirenze isaha ubwonko buzahagarika gukura ni bibi cyane mu by'ukuri rero ntekereza ko hari amakosa menshi dukora mu kurera bitewe n'uko wenda ntitubifitiye ubumenyi cyangwa se nabwo ntituzi ko uyu mwana ariyo kopi tuzasiga ku isi tuzi ko ari umuntu w'ingenzi yego iyi myaka 3 niyo kwitondera hanyuma tugaruke rero inyuma ku gusama papa nawe mu bwana yari afite inzara akura n'inzara ni kuvuga ngo intanga ziva mu mwana ziraba zidakomeye hanyuma umubyeyi mu mezi 9 umwana ari munda nabwo ntari indyo yuzuye afite inzara
icyagihe umwana ashaka imfasha bere nabwo ntabonye ihagije agize inzara izo nzara tugeze ku ya gatatu nyinshi cyane uyu muntu numugira comptable azayiba bizamugora ko yakwizera ngo kujya ngo ahage kubera ko ya afite inzara mbi rero ntekereza ko nu kwitaho iyo minsi ukareba ko umwana abonye ibihagije aho tugiye kugera niho hakomeye kuva ku myaka itatu kugeza ku myaka itandatu imyaka itatu ntabwo watubwiye neza uburyo umuntu akwiriye kuyitondera ese nibihe bintu umuntu akwiriye kwitondera icyo gihe umwana yumvira ahantu hatatu mu kanwa ikintu cyose atoye ashyira mu kanwa umunezero we niho uburi hanyuma hagakurikiraho etape yo kuri po igihe cyose abishatse ahita abirekura aba yumva ari haravumbura hanyuma agakurikiraho gukinisha igitsina ni igihe navuze ko ya myanya ibiri irakura hari igihe tubakomeretsa iyo umwana umukubitiye intoke utamusobanuriye cyangwa ukamutera ubwoba aho hantu ubwonko buhita bwandika nyine ko akomeretse akahasimbuka iyo agiye kuri po nabwo hari igihe tumukomeretsa niwo munezero we iyo atangiye gukinisha igitsina abahungu cyangwa se abakobwa udukino bakina 70% tugaruka ku mibonano mpuzabitsina hari igihe duhita dukubita tutabanje kumusobanurira mbibutse ko niba umwana yumva ari mu nda ntabwo ashobora kunanirwa kumva yari hanze iyo umukomerekeje rero bizamugiraho ingaruka ku buzima bwose asigaje kubaho umuntu asimbutse etape yo gushyira intoke mu kanwa yagiye kwiyarurira kuri bife yarura ibyo adakeneye ibyo atari bumare kubera ko ahorana ubwoba umuntu yakuriye muri ubwo buzima ari umumama ashobora gusiga akingiranye isukari umukozi akamusigira umwana ubwo kuri we isukari ifite agaciro kuruta umwana biramugora kuba uwo kwizerwa ku bijyanye no gufungura hanyuma umuntu asimbutse etape yo kuri po yagiye mu bwiherero ntavayo niwo munezero we ubaho ku kigero kiri hejuru umuntu yasimbutse etape yo gukinisha igitsina kubera ko hasigaye igikomere ntashobora kunyurwa n'umugore umwe cyangwa umugabo umwe nubwo yaba adafite ikindi kibazo iwe ageragezwa no guca inyuma mugenzi we kubera ko kandi ibyo ashobora kubikora akijijwe ashobora kubikora asenga kubera ko dutandukanye agakiza n'ibikomere umuntu ashobora kuba akijijwe akamarangamutima akomeretse ni ikintu cyo kwitondera iyi myaka itatu irimo ibintu byinshi byo kwitondera ni iyo umuntu yigira ururimi abahanga bavuga ko umwana aba afite ubushobozi bwo gufatira indimi eshanu icyarimwe ashobora kuvuga igifaransa neza nk'umufaransa ashobora kuvuga icyongereza neza nk'umwongereza ashobora kuvuga ikinyarwanda cyiza ashobora gufata nyinshi icyarimwe hari igihe rero tumuha ibi bya 70% bishasha afata duhita twuzuza mu dessin anime kandi dessin anime 70% kuri njye ndabizi ko ziri satanike kuri njye dukwiye kujonjora ibyo turi buha umwana nibika akwiriye kureba bizamutoza iki nitumuha ibitafite icyo bizamumarira mu by'ukuri abantu benshi badukurikiye barabizi ko televiziyo nyinshi indirimbo zicaho nawe ubwawe uri mukuru wumva ufite isoni none hita utekereza umwana w'imyaka itatu arimo kwakira iyo kontenti izamwangiza mu by'ukuri mbibutse ko icyo gihe ibyo afashe ntabirekura nicyo gihe kigena uwo agomba kuba we hagakurikiraho imyaka itatu kugeza ku myaka itandatu kuri iyo myaka itatu wari utubwiye ko umubyeyi wataye umwana ukajya gushakisha imibereho ku bw'inyungu z'umuryango nk'uko umwe dushobora kubivuga ariko ukaba utamuba hafi nk'uko bikwiriye ubundi pasite byaba bikwiriye ko umwana w'imyaka guhera ku mwaka avutse kugeza ku myaka itatu byaba bikwiriye ko umubyeyi akwiriye kumubaho kubana nawe igihe kingana gute byibura byibuze kuri njye ni uko ari amabura kindi kubera ikiguzi cy'ubuzima ariko kugera ku myaka itandatu umwana yagomba kubana n'umubyeyi
isaha ku isaha utatandukana nawe cyane gose cyane kubera ko ndaza kubisobanura abantu hose ndiho ndavuga harakomeye twahereye kugusamwa tugeze ku myaka itatu urumva umuntu uza azawumusimbura wawe ari uzasiga ku isi hanyuma 70% y'ibintu bishasha afata bikaba byuzuye umwanda ari umwanda utekereza ko azabiki hanyuma ku myaka itatu kugeza ku myaka itandatu nico gihe kigena uwazaba we nibwo karagitere iforomo bi na hantu hakomeye nabwo buriya sinzi niba urabona ko ari utwana tubaho ari uturakare kuri iyo myaka itatu cyane yafata telekomande agashaka ko mureba ibyo ashaka we cyane rwose ukabona arananirana pe kuri ico gihe akanatukana hobo ayuma mama agahita avuga ngo ndakurega kuri papa ubwabye atejemwe ikibazo ubwo papa araba ari igikoko cyo gutinya cyane mama ahita atagaciro umwana mwiza yani bisaba kumenya uburyo umufata hano rero bibiri iravuga ngo ubupfu buhambiriwe ku mutima w'umwana azabukuzwaho no gutozwa bisaba ko umubyeyi ababyeyi bombi baba bari hafi umwana akeneye urukundo rwinshi kwa mama akeneye n'igitsure cya papa iyo balance ni imugira wazaba ko umwana muzima icyo gihe rero iyo hari umubyeyi umwe ahita muca amazi bizagora kwavamo umuntu muzima hanyuma aho hantu rero dukwiye kureba iki nico gihe tumwubakira indangagaciro tukamubwira ngo iki kirazira arabyumva kandi ukabivugana ubugwa neza utamukomerekeje nico gihe tumenya character ye n'umusange n'umukorerike n'umumerankorike n'umufergmatike tubyumvishe ibyo ngibyo twazabikorera ikiganiro cyihariye ariko ni imiterere ine abantu benshi ku isi bahuriyeho hanyuma nico gihe cyo kumenya ururimi rw'urukundo kuri we yego hari abantu bakunda gukogwaho hari abantu bakunda impano nabo nico gihe cyo kumenya ururimi rw'urukundo yego kandi wibuke ko ibyo umuhaye nibyo nawe azubakisha urugo iyo icyo gihe utabimuhaye hirya y'imyaka itanu nta kintu washiramo yego haba haragiyemo ibindi nico gihe cyo kumenya impano icyo ashoboye navuze ko akuna akinato butwondo cyo gihe umenya impano ye kuri ubu abantu benshi ibintu bakora ntabwo ari byo bize mu ishuri baje kumenya impano zabo barangije kaminuza umuntu akaba ari umuganga ariko akiyumva neza mu buhinzi cyane rwose akaba yarize ubuganga ariko akiyumva neza mu myuka biragoye rero kuba waratakaje imyaka nk'iyo wize yose kandi wiga ikintu kitari mu mpano yawe mu gihe iyo ubitozwa mbere ugomba kuba waragize kure hashoboka aho ugeze ubu ngubu muri iyi myaka ni ahantu ho kwitondera imyaka itandatu aba yaragize amaboko ya mwarimu ariko kuri njye ntabwo dukwiye kureba turamujyana ku kihe kigo pasi ndacyari hasi nubwo niba ari ukundi umwana wanjye akiri hasi simbizi ariko kuri iyo myaka itatu n'ubuzima uko budutegeka uburyo dukwiriye gushakisha imibereho ukaba ubona bitakunda yuko uhorana n'umwana ngo bikunde ariko byibura ibiganza bizima cyangwa se aho ukwiriye gusiga umwana hazima ni hehe hari abavuga bati nzahitamo gushakisha umukobwa wenda cyangwa se umwana uturuka muri famiye yanjye nizeye wenda mvuga nti ni muzima hari ushobora kuvuga ati nzasengera umukozi imana izamuha umukozi muzima hari ushobora kuvuga ati nzamujyana muri creche hari utekereza ati wenda abantu batekereza ibintu byinshi ukurikije isi turimo uyu munsi wa none pasite ubona umubyeyi yakwiriye mu gihe abona ari buze gusiga umwana akwiriye kumusiga hehe aho kumusiga biraza kungora gusubiza ariko kuri njye niba uhisemo gushaka umukobwa umurera ukwiye kubanza kumenya yabyawe nande yahawe ubuhe burere yagize ibihe bikomere afite ubuhe bumenyi mu kurera abana ntekereza ko ibihugu biteye imbere ntibakwemera ko ukora ku mwana wabo udafite seritifika
ntibibaho kuko we ashobora kuba wenda afite nibyo bikomeye n'iki ariko kwera umenye hawe akamuhe agahereza umwana uburere ubugendaye n'ubumenye afite yego twebwe rero dushaka bamake badushobokeye ariko bazanywa amata y'umwana uzikugira ngo uburi umusirimu ukoresha imbaraga nyinshi umwana ugware bwaje Nikodis kandi bijya bibaho cyane bibaho uzi kugira ngo umwana basigere bamutera ubwoba ku buryo umwana usanga yarahahamutse ntacu kigarura yego kandi ihungabana mwibuke ko ari harugwego rigera uri kabita kivugo ngiye nigeze kugitwigeze kugira umukozi mubwira mu gitondo ngategura abana bajye ku ishure muvumbura ariho ararira umukozi naneho ndakurikira ndamubaza urarizwa ni karavuga ati ngiyewe nananiwe kwiga ndi mu wa gatatu secondaire naje gukora akazi ko mu rugo atari uko mbishaka nuko namabura kindi iteka iyo mbonye umwana yambaye uniforme nibuka ko nafite amahirwe yo kwiga uwo mwana uwo muntu ashobora kumusangiza ibikomere ndavuga umwana wawe mu gihe ibyo bintu utabizi yego kandi n'uburyo dufata bariya abantu badufasha imirimo mu rugo hari igihe bitaba birimo gukiranuka mu by'ukuri nabyo bishobora kugira ingaruka kuba ku mwana wawe mu gihe udahari yego ashobora gusigara byishura yego rero ntekereza ko ari ikintu cy'ingenzi kandi dukwiye kubyitondera yego reka dukomeze wenda abantu bagenda bazagera bavumburiye ibindi ku myaka itandatu umwana aba yaratangiye ishure aba yiga ariko dukwiye kwibaza ngo arigishwa nande turi mu isi irimo ibintu byinshi bigoye yego wenda umwarimu yigisha umwana wawe yemera ubutinganyi yego cyangwa se ntiyemera ko Imana ibaho cyane abo bene abo babaho cyangwa se yarakomeretse uyu muntu azakurerera ariko azanakwangiriza mu by'ukuri mu gihe utabizi neza niyo mpamvu umubyeyi agomba gucekinga buri munsi umwana avuye ku ishuri buri munsi yego akamubaza wanejejwe n'iki wababajwe n'iki kandi murebana mu maso ugomba kumugirira umwanya guhera umunsi yatangiye kujya ku ishuri kubera ko kuko hari abatangiye kujya mu ishuri imbere y'imyaka itandatu reka nguhe urugero hari ahantu hamwe abana banjye bize umwana azayambariye ku cyuma agiteye undi mwana mu mutwe hanyuma abarimu barahurura baramaze tubwire ibintu wabikuye he avuga ngo wumva ngo papa ngo yazanye filime z'abantu batera n'ibyuma ngo nange nabaye the band urumva ibyo papa yamuhaye nibyo nyine yashyize mu bikorwa ashobora kudakomerezwa na mwarimu agakomerezwa n'utwana tw'utubandi bigana ngewe nigeze gukorera ahantu hafi yawo hari ishure ndabizi ko nawe uhazi nkajya mbona utwana turi inyuma y'idirisha rya ofisi yanjye turimo gusomana utwana two mu wa mbere primaire yewe kubera iki ibi filime birandagaye ahantu hose aho birirwa babireba yego amaherezo ushobora kugira abatoza babi kandi wibuke ko umwana ni urupapuro rivierge undi wese ashobora kukwandikiraho kwandikaho icyo ashaka yego niyo mpamvu dukwiye kuba dufitiye umwanya abana bacu ubwo nuvuga ngo uko umwana wawe atashye ukamuganiriza kugira ngo umenye niba nta kintu wenda yakiriye gishyashya wabigenza ute muri icyo kiganiro ushobora waganiriza umwana wawe buri munsi uko avuye ku ishuri ntabwo bigoye icya mbere tugomba gukora ni ukububakaho ubushuti hanyuma ni ukumubaza utubazo duto duto ariko dufite intego wanejejwe n'iki ese uyu munsi hari ikintu ushaka kubabaje hari icyifuzo ufite dusengere iki uri kwiyumva ute abana n'abanyakuri n'abantu rwose badashobora kukubesha ni byiza kumenya kubaza utubazo nka bene utwo hanyuma reka nguhe nk'urugero rumwe rworoshe umukobwa twakoresha mu rugo yigeze umuhungu wacu w'imfura yavutse ajya gusa n'abakobwa hanyuma amwambika igitambaro amutegesha igitambaro aramubwira ngo uri agakobwa keza urashobora kwibaza ko yamaze icyumweru aza gukomanga buri gitondo saa 12 papa ndi umukobwa cyangwa ndi umuhungu
Donc yamuteye confusion. Byamfashe icumwe cyose ngo mwumvishe ko atari umukobwa. Atari umukobwa. Rero basho kukwandikiraho bitari byiza. Ni impamvu ugomba kubigarura bikiri hafi. Hanyuma twihuse reka tugire ku myaka 10. Akenshi muba kubana bo mu mujyi imyaka 10 adolescence iba yatangiye. Pastor imyaka 10 tuyigezeho ariko ndagukubaza akantu ubavuze kubucuti hagati yawe n'umwana. Ese ko umuntu atangira kwa creating arya kuko iyo urebye muri kirtire yo mu Rwanda usanga inshuro nyinshi abana bakunze gutinya ababyeyi babo cyangwa se ubwo bushuti butari hagati yabo n'ababyeyi cyane naho biri usanga ari bice cyane ahubwo usanga inshuro nyinshi umubyeyi umufata nk'umuntu nyine uri hariya ufata nk'umubyeyi ariko akubucuti kadahari ese umuntu atangiye ku creating ari kugira ngo no mu gihe umwana azaba yarakuze icyo kintu kizabe kiri hagati yanyu kandi gifite imbaraga kuri ngiye bitangira umunsi wo gusama bitangira ku bushuti ufitanye na mama we umunsi wo kumusama bitego na bya bindi yumvisha ari munda mu mezi 9 uburyo warubanye na mama na mama we cyangwa se na papa we hanyuma ikindi hari indi miterere nasimbutse ariko y'ingenzi abana b'abakobwa biyumva cyane kuri se abahungu biyumva cyane kuri mama iyo bigeze kukuganira ibintu bikomeye rero uwo muntu akunda cyane yiyumvamo ni ukwiye kubimuganiriza hano ndabizi ko tutari bwemeranywe n'abantu benshi badukurikiye kuba umupapa ariwe yaganiriza umwana w'umukobwa kubijyanye n'imibonano mpuza bitsina imyororokere n'ibindi eh njye ko bikorera kujya kugana kuba gore cyane ra iyo ngeze kuri iyo ngi kuri nge wa muntu akunda cyane yiyumvamo ni ukwiye kumuganiriza cyangwa mukabivugana mwembi mukamuganiriza muri hamwe nibyo byiza ariko ni naganirizwa n'umuntu atiyumvamo cyane nagacira zabiha kazaba ntabwo bizinjirana n'urukundo yego kuri nge ubwo bushutire bukwiye kuba bwarubatswe muri ubwo buryo gusa ikibazo dufite ni ikibazo cha kahise katahise donc dufite kahise karimo gukomereka abantu bari ku myaka nk'iyange kujya hejuru abenshi bari ibikomere cyane niyo wabaga uri mwiza biyaranje bagashaka ikintu kibi bakubwira ugakura wiyanga ugakura uzi kutaza ubwenge kuko bazi ngo uyubwiye neza umwana apfusa ibintu nka be nibyo none ibyo bikomere twize ubu akabira kavuga turi igicucu uwa mbere yakurushije iki none imbaraga yakoresheje zose ukibaza semana uko numva nta kuntu nari nagize ubundi igicucu kweri none ukazajya ugakora ufite ikintu bita nyine umva ufite ubwoba ufite iki none aho kugira ngo ushimwe byubura n'uwo mwanya wa kabiri wabaye unyira ukumva nyine utahanye igisebe niyo bere tukaba batinye no kwereka umubyeyi reka nguhe nk'urugero rworoshe iyo umwana kumutoza nka 70% yigira kubyo ukora kuruta amagambo uvuga iyo umwana uhora umuhigicere cyo gutura azakura azarinda asaza azi ko batura igiceri nubwo yaba afite amenshi angana iki ariko iyo umutungu ukamuha nk'inoti igihe umukambwira ugenda uyature avuga ati ye angana gutya barayatura ariko binamuremamo ko Imana batayiha ikintu giciriritse ubwo n'ibindi ni nk'uko bamutoza akenshi iyo ibikomere twareranywe nibyo dusangiza abana bacu hanyuma tukabagira babikuruta ibyo twabonye reka ntange nk'urundi rugero abapapa benshi n'abantu batanga ibintu ariko ntibahari cyane kandi kumwishura Minervale ukamuha myenda myiza n'inkweto zigezweho n'amafaranga yose ashaka ukayamuha atakubona amaranga mutima azakomereka sinavuze ko umukobwa yumva kuri se cyane uwo mukobwa akeneye kurebana na se mu maso akwiye kubona papa na mama bakina kugira ngo amenye uko papa afatwa mu rugo nituba tumutegura nk'umuntu uzashaka cyangwa se azabyara tutarigeze tubimuha ntabwo azigera abifata aha niho numve disi ko wa mwana wakuza atabona papa we mu rugo nawe kugira ngo azapfe kwiyumvamo abagabo bigora
kuri uwo mugabo ntafite igisobanuro kandi ntekereza ko ibyo ngiye kuvuga nawe ubyumva urubyiruko rwinshi rumaze kuzinukwa gushaka cyane benshi cyane abakobwa aravuga ati nzashaka umuntu untera inda ndere umwana cyangwa se nzashaka papa utazwi hanyuma ndere umwana wanjye ariko ntabwo nziteza asagaye urugo cyane ico nshi ugiye iyo umukurikiranye usanga nyine iwabo rwose hari gikomere mu muryango rero ntekereza ko ni byiza kubyitondera hanyuma nshaka gusoreza uyu munsi na nibijyanye na adolescence yego ubugimbi n'ubwangavu hagati y'imyaka 10 kugeza ku myaka 20 nagiye ngumbwira ababyeyi ko umwana batamubwira nabi ntibamukubita iyo ugize imana mu bishuti bayita imyaka yo kwigomeka bayita imyaka y'impinduka ku mvudu kuri hejuru ni imyaka y'amakosa ni imyaka mibi gusa ariko nanone n'umugisha ku muntu abashije kuyigeramo hari ubwo du abana bacu tuba shiraho igitsure umva umuntu asanzwe yigometse muri we ugeretseho igitsure ahita yigomeka kabiri ahita akora umwana ashaka kureba n'ukora amakosa utareba hanyuma muri iki gihe byo buri wese afite smartphone mu cumba ce ababyeyi banyomoze abantu bafite internet mu rugo yego abana bafite smartphone cyangwa laptop abana ntibava mu cumba uramushaka ukamubura yego hanyuma rihe ari kuganira n'utundi twana kandi mbibutse ko umuntu ashobora gusambana n'umuntu ari muri Amerika bose bakarangiza batahuye kuri video call ni bareba pornography ku kigero giteye ubwoba byahungabana ryose azarihungira mu kwikinisha azarihungira mu bindi bintu bibiri biri mu movie zitari nziza kuri nge rero dukwiye kububaka ubushuti byibuze akaba ari umuntu yakubwira ngo banterese ashobora kukubwira ati niyumvamo ibimeze bike cyangwa se ndumva mfite amarangamutima ameze gutya nta nubwo tuzi ko abana bo muri iyi myaka bahungabana ku kigero giteye ubwoba ari mu wa gatatu secondaire akunze aribwo bwa mbere hanyuma bamuteye akadobo kandi yatanze umutima wose n'ubwenge n'imbaraga niba mutera utudobo dutatu ari umuhungu aziyahura cyangwa zangwa itabi n'abakobwa nabo barakomereka ku kigero giteye ubwoba impamvu navuze abahungu ni ukubera ko abahungu turemanye icyizere abayumva nta muntu yamubenga ku isi iyo bibayeho rero arahungabana ku kigero kitagira igaruriro iyi myaka ni imyaka yo kwitondera ariko turashafite abapapa nyine bafite igitsure gikabije n'abamama ba urumva hari ibintu bitangaje mu kurera umwana ntiyakubonye ngo umubwire ku iki kintu kitari cyo hanyuma usanze yagikoze uhise umuha igihano kandi atarigeze abona umubwira ko ibyo bintu ari bibi mu by'ukuri kuri njye bumuhohoteye cyane kuko ntiyigeze umubuze ntiwigeze umutoza rero ntekereza ko ni byo kwitondera murakoze pasi nagira ngo nkubaze rero noneho utubwiye uburere ubuduhaye mu buryo buri rusange haba kubakijijwe n'abadakijijwe noneho nk'umukristo noneho umwana watangira kumutoza inzira y'imana ryari gutoza inzira y'imana bitangirira ku mwana ari mu nda nagize amahirwe yo kujya muri Isirayeli inshuro nyinshi nakunze umuco wa kiyahudi judaisme mu buryo bwo gutoza abana ubuhangange bafite n'ubuhanga bafite babikomora ku buryo batoza abana babo kugira ngo mwese mwumve uburyo bitangaje bamaze imyaka 1870 baravuye ku ikarita y'isi batabaho ariko bagaruka bibuka ururimi bibuka gakondo yabo bakira abayahudi ibyo rero bikomoka kuko bafite umuryango wubatse neza iyo umuyahudi kazi yasamye inda umugabo afite umukoro wo gusoma ibitabo bitanu bya Mose abwira umwana ari mu nda akabwira umwana ari mu nda yego asoma avuga cyane uzaba umutwe ntuzaba umurizo amahanga azakuguzaho ntuzajyayo
uzaba umugisha ntuzaba umuvumo ibintu byose bakabyatura ku mwana ari munda bakomeza kubimutoza kugeza kwije imyaka ibiri iyo kwije imyaka ibiri bamutwara mu bakibuti kumutoza kugira umutima wagutse ukwigwa mu gihugu cyose nta muyahudubaho kubwe abafite umutima wagutse kuva ku myaka ibiri kubera iki batanguranwe n'imyaka ibiri no kugira ngo ya character yiforma ari mu maboko meza hari abantu biteguye kumenya impano ye umuhamagaro we bamuha ibikwiriye byose byazatuma serivisi igihugu twebwe rero nti dufite umwanya wo kubasomera ijambo ry'Imana ahubwo papa atege ku mwana kujya gusenga papa adasenga batagiyeyo niba udasoma bibiliya abana bareba ntibazigira bayisoma ntekereza ko dukwiye kumenya ko gutoza atari amagambo gusa ahubwo ibyo ukora babyigiraho 70% kuruta amagambo uvuga ugatoza abantu ibyo wowe utabasha gukora n'ubufarisayo mu by'ukuri kuri nge rero kuvuga igihe umwana ari mu nda nico gihe ciza cyo kumutoza kugeza igihe none hatangiye kumenya yagize ya myaka 5 yego ako kano ndakumvisha ntago nari nkasi gutoza umwana akiri mu nda hanyuma tugaruke kuri wa mukozi w'Imana umushumba by'umwihariko iyo tuvuze abakozi b'Imana rigena inshuro nyinshi tuite tubyohereza nyine ku bashumba cyangwa ku bantu bahagarariye amatorero n'iki ariko wa muntu ufite inshingano mu itorero zituma umwanya we munini cyane akunze kuba ari mu murimo w'Imana ese pastor birashoboka cyane yuko ubwo buryo tuganirije yabukora akabukora neza kandi n'inshingano afite mu murimo w'Imana nazo ntizige ntizihungabane donc byose akabikora neza nk'uko bikwiriye ya ngiye niko nibaza ntekeza ko twese dufite amasaha 28 abantu bakora byinshi kuruta ibyo dukora babikora amasaha 28 abakora biki nawe bikora amasaha 28 ikintu ukunda ntukiburira umwanya hanyuma umbajije amahitamo yabaye menshi akwiye kubanza umuryango yego kubera ko umunsi wagiye mu kiruko cy'izabukuru uzangaruka mu rugo igihe uzagwara ingwara ikomeye uzagwazwa no mu rugo habaye impinduka zijyanye n'ubukungu nanone ni mu rugo ahantu utigeze uba utatanze urukundo uzahaza ushaka kwitabwaho ubwo uzasarura icyo utabibye ntabwo bishoboka umwana utigeze mu kinyarwanda baravuga ngo habaho ndinde byiri ndinda mubyeyi na ndinda mwana niba abana utarabahaye iby'ingenzi kandi byiza kuruta ibindi uzasaza nabi ntacho bazaguha ibyo no yuze mita nibuka umuntu umwe wigeze kutubwira urya hari mu papa ufite amafaranga menshi azi gukura n'amafaranga ariko abana bamushaka bakamubura hanyuma umubyeza kurwara arwaye ngo habura n'umwana n'umuza kumurwaza hanyuma ariko ngo abana bakajya bohereza amafaranga yo kumurwaza ariko ntihagiye n'umuza kumurwaza none babaza abana bavuga ngo yatuburiye umwanya natwe nta mwanya dufite wo uti aravuga ngo yavuze akantu gakomeye cyane aravuga ngo nuko izina ry'uko ari papa ritavaho kuko rewe watubyaye nta wundi muntu ari kutubyara ariko ubundi iby'ingenzi byose agombye kuba yaradukoreye nk'umubyeyi bitarimo kutwishyurira amashuri no kutugaburira nta na kimwe yaduhaye mu burwayi bwe rero nibwo uwo papa nyine yaje kudekuvura yuko yakagombye guha abana atigeze abibahereza dukwiye kumenya ko umuntu agizwe n'ibice bitatu umwuka ubugingo n'umubiri habe n'ikaramu ya 200 yego wajya kuyiha umwana ugatekereza ibice bitatu ashobora kuba afite ingeso yo guta amakaramu hanyuma ugahita umubwira ati dore ko wananiranye yitwara ite nk'uko atayizindi ariko ushobora no kumwicaza ukamubwira ati mwana wanjye ndagukunda nzi ko bifitemo ubushobozi bwo kurinda iyi karamu uyirinde imwe yinjiranye n'urukundo indi yinjiranye n'igikomere yaba n'umwenda n'ikindi kintu cyose ukoze ujye wubahiriza ibice bitatu iyo witaye ku gice cy'inyuma gusa cy'umubiri ibindi bice ntubyiteho uzasanga warakoze ubusa urabivuga nkabyumva cyane kabisa
ndabyumva mako ababyeyi bakora amakosa menshi kandi agaruka abana cyane. Pasteri rero cyangwa se undi muntu wese utinda ku rusengero navuze ngo mahitamo yabaye menshi hakwiye kubanza umuryango, kubera ko nyine tukunda nokiburira umwanya nubwo batakubona buri munsi byibuze kabiri mu cumweru, gatatu mu cumweru, icyane n'umwana umenye niba atarakorewe viore. Erega ashobora kuba atari viore mu buryo tuyizi, ari viore mu magambo. Ku ishuri bashobora kuba mutoteza kuko ari munini cyangwa ari muto. Ashobora kuba afite ukuntu atiyumva neza. Uzabimenya gusa ari uko uganira nawe. Ntekereza ko nge ni mubimbeshe, ntibabimbeshe kubera ko ufashe smartphone ukareba umwanya umuntu akoresha ari ku mbuga nkoranyambaga. Urabizi kwicanye ikara irabya rujisira cyane igihe cyose nimugore ushobora kureba umwanya wakoresheje. Niba ushobora kubona amasaha atatu ane atandatu udakuye amaso kureka, ni gute umwana wawe umuburira iminota 30? Ntabwo bibaho. Yego. Nta rusengero rushobora gusenya umuryango. Niba bateguye amasengesho y'iminsi 40 wasenze kabiri mu cumweru, indi minsi ukaba mu rugo. Wawishe Imana yagushaka kubura. Imana barayibeshe. Iyo usomye itangiriro 18:19 aravuga ngo icyatumye Imana iha umuryango Aburahamu kugira ngo atoze abo mu rugo rwe kubaha Imana, kwitondera amategeko, ibone uko isohoza icyo yavuze ku muryango we. Nge ntekereza iyo tugira umuryango wubatse neza n'urusengero ntirwari ngombwa. Urusengero n'umuryango wa kabiri nawo wari ukwiye gukosora ibyo byapfiriye mu muryango wa mbere, tukabonera urukundo ruhagije ariko tukanibutsa ababyeyi inshingano. Ariko hari igihe rimwe na rimwe urusengero biri mu nyungu zabo, uhabaye iminsi yose 1000 namu uhora mu masengesho buri mugoroba, buri mugoroba baraturisha babona abantu buzuye urusengero ni inyungu, ariko ntabwo biri mu inyungu z'umuryango. Uzi ko abakozi bareba badufasha mu rugo akoropa imbere y'intebe inyuma y'intebe akayihorera cyane, ukazayibona hashize nk'amezi atandatu. Ntekereza ko urugo ni urwawe, ugomba kwita ku bagize umuryango. Ni byo byiza kurutaho, bitari ibyo umuryango uzasenyukira mu rusengero, kandi urusengero rwagombye kubaka umuryango. Ni ryari Imana ishobora kugusaba ko utinda ku muryango, utinda mu murimo wayo ku rwego n'umuryango wawe usa nk'ubushyize ku ruhande? Igihe ufite inshingano zihariye, ntanga urugero nk'ubu abantu be ndataba abamisiyoneri, hari igihe ashobora kujya kureba umuryango. Ariko kuri ubu nabwo nabonye basigaye bariho barabivugurura, basigaye basaba ko umugabo ajyana n'umugore we. Iyo mibabaro yose yo mu kimisiyoneri mukayisangira, ni byo byiza. Ariko abamisiyoneri ba kera wasanga haraje umupapa abana n'umugore barasigayeyo, aka yabona vacances akabona kujyayo, yanapfirayo nyine bikaba ari ukwitaba Imana. Yego. Ariko nanone tuvuge ku nzego z'umutekano, abantu bari mu nzego z'umutekano hari igihe biba ngombwa ko bajya gukorera hanze y'igihugu cyangwa kure y'umuryango batari bwimukane n'umuryango. Kuri ubu twakoresha uburyo bwose Imana yatanze, dufite smartphone, dufite telefone. Kuri ubu nta hantu waba uri ku isi byakunanira kuvugana nabo mu rugo. Yego. Gerageza nubwo mutari kumwe mu buryo bw'umubiri, ariko basi bakumve. Wow. Bamenye ko papa ari hafi aho. Kuri njye umuryango ni ikintu cy'ingenzi. Wow. Ko navuze ko tuzahagaruka. Niba tuzahagaruka dukwiye kwakora nk'ahantu ho kuruhukira. Wow. Kubera ko n'urusengero igihe uzaba utakibajije cyane uzagaruka mu rugo. N'ibintu byose birangirira mu rugo. Birangirira mu rugo. Ingaruka igaruka rero ku muryango igihe ababyeyi baburiye abana babo umwanya. Icya mbere abana ntibazagira indangagaciro kubera ko ntibabonye uzi batoza. Ikindi hari ibintu Imana yateganya ko umuntu abibonera mu rugo gusa, urukundo, agaciro, kubahwa, kwigirira icyizere, kuba udafite ubwoba bw'ejo hazaza, gutozwa inshingano, babyigira mu rugo.
umwana ntashobora kubibona mu gihe papa na mama badahari badamufitiye umwanya yego ikindi tuzabakomeretsa kubera ko ababarera inda ntituzi uburere bafite bazakomereka kandi gikomere kibyara ibintu byinshi iyo umuntu yakomeretse bimukoresha ibyaha buriya abana b'abakobwa benshi uzabona biruka ku bahungu babashaka kuzuza igikomeresho kuburase yaguye kuri babi birangira abaye mubi abandi bahungira mu nzoga abandi bahungira mu kwikinisha abandi bahungira mu muziki abandi bahungira mu masengesho atari ukuri yego ngo igikomere cyo kuba warabuze urukundo rwa papa wawe umukobwa gishakira mu basore yego cyangwa gitsina gabo yego abahungu babishakira mu bakobwa ubwo buhungiro kuko ari ubuhungiro butari ukuri rero birangira nabwo akomerekeye ku kigero giteye ubwoba yani igihe papa na mama batabashije kuzuza inshingano ku mwana bamenye ko baremye icyihebe ndonko baremye umuntu atari umukunzi wabo ejo hazaza he barahishe kandi nibwo ni hazaza h'igihugu ni hazaza h'itorero hapfa ibintu byose kuri ngiye hapfa ibintu byose niyo mpamvu ubona gukomereka bishobora kuba uruhererekane mu miryango yego ya ngira ngo tuganiriye ikiganiro cyiza kitabaye kirekire cyane ko kirimo ubutunzi bwinshi cyane intego gukora kugira ngo tuganire turebe ese umukozi w'Imana akwiriye kurera abo mu rugo rwe cyangwa se abana bo mu rugo rwe ate bidakuyeho kuzuza inshingano z'itorero cyangwa se umurimo w'Imana ngira ngo mwabyumvise twaganiriye mu buryo buri rusange duhera ku burere busanzwe twinjira no mu murimo w'Imana ariko kandi nanone tuje gusoza tubona ko umuryango ukwiriye kubanza mbere y'ibindi byose ntabwo nasoza pastor ntakubajije ikibazo kigira kiti ku mubyeyi wagize amahirwe make cyangwa se wagize ibyago byo kubura uburere bwiza cyangwa se byo kubura iby'ingenzi byatuma ava mu mubyeyi mwiza akaba uyu munsi wa none abashije kumenya ko yahuye nyine n'ibyo byako ariko we akaba yumva ibyamubayeho adakwiriye kuba yabiha abana be ese intambwe yakora ko nubwo nabyo bigoye intambwe yatera kugira ngo ibimwuzuye atari byo bizagera ku mwana we ni iyihe aho hantu harimo akaye kwasiyo gasa nk'akagoye mukuntu karagoye kandi nanjye sindi bufate byafata ikindi undi mwanya munini ariko icyo nasubiza nuko hari igihe dutangira ibyiza mu bikomere bigakunda ko butarabonye urukundo yego umwana ukarumuha nyine niho ndavuga gutangira ibyiza mu bikomere iyo utangira ibyiza mu bikomere ntabwo utanga ibyiza buriya icyo byo dukora si byo bizana impinduka ni umwuka ubiherekeje yego yego iyo rero ufite umwuka wo gukomereka gahinda gakabije n'ibindi reka ntange nk'urugero ku bana hari ubwo uhita umubwira umurese ariko mbese icira hani kubita ejo ukagira ngo uri kurera kumba uri kwangiza hari n'igihe ukanira birenze bitewe n'uko nawe byagenze nabwo ukaba uri kwangiza yego rero ntekereza ko uburyo bwo kubikora cya mbere banza umenye ko wakomeretse mu kiganga iyo kumenya indwara ni 50% yo gukira hanyuma ibyo bikomere tangira kubikoraho gerageza ushaka umukansara ushaka umuntu yagufasha mu rugendo nutangira kubikoraho gerageza kwiyubaka mu bice bitatu umwuka ubugingo n'umubiri nkunda bibiliya kubera ko ifite ibintu byose byatuma turera abana neza ducuruza neza tuba abashumba beza dukora ibintu byose neza imana yaduhaye iby'ingenzi yarabyandikishije gerageza kubisanisha n'ubuzima bwawe hanyuma ni na byiza kwemera ko ari byo utazi hanyuma ushaka ubumenyi kuri ubu nta hantu washakira ubumenyi ngo ububure kuri YouTube burahari wakora amakosi magufi ku burere bw'umwana ku gufungura n'ibindi byinshi hari igihe tujya kuri YouTube tutazi n'icyo turi buyisabe ariko ibirahari byatuma dukora ibintu neza yego hanyuma tangira kubishyira mu bikorwa
gake gake ntibizahita biza byose ariko bizagira igihe uve nk'umupapa mwiza. Urakoze. Murakoze cyane. Ngira ngo ikiganiro twakoze twari twakirikije ku muryango urimo umugore n'umugabo, ariko kandi twirengagije yuko hari abashobora kuba baragize ibyago byo kuba ari umwe uri kurera abana wenyine. Ntekereza ko wenda nabyo twazagira igihe cyabyo, nubwo bisa nk'ibigoye cyane umuntu aba agomba kujwa role ebyiri kandi uri umuntu umwe. Ngira ngo pasiteri nitumugiraho umugisha tuzongera kubona wenda abituganirizaho cyangwa se dukomeza kugenda dutanga inyigisho nk'izi ngizi, kubera ko muri ino minsi bisa nk'ibiri kugorana cyane, abantu bari kugenda bihugiraho cyane kandi bifuza ko igihugu kiba kizima, itorero riba rizima, nyamara tukibagirwa yuko umwana ngo apfira mu iterero niko umunyarwanda yavuze. Reka rero tushimire cyane umushumba wacu, hanyuma n'ubundi asoze adusabira umugisha kugira ngo ibyo twize cyangwa se ibyo tuganiriye Imana dushoboze gutangira kubigenderamo. Mana mu izina rya Kristo, turagushimiye ko udukunda, kandi muri udukundo udukunda ushobora kuduha ibibura. Turabizi ko ntabwo wahisemo guhora ubumbabumba, wahisemo ko umugabo ahura n'umugore bakabyara, ariko nanone wateguye ibikwiriye byose byazatuma umwana ahinduka umusimbura mwiza w'ababyeyi. Turasenze kugira ngo abatangira ibyiza mu bikomere ubahe kuvangura ibintu, ubakize ibikomere, basigaze indangagaciro nziza. Kandi turasengeye urubyiruko rwacu, turasengeye imiryango muri iki gihe itorohewe, ukomeze kuyubaka, ubuntu bubane natwe, uduhe kubaho ubuzima buri equilibre, tumenye umwanya w'urugo, tumenye umwanya w'urusengero, tumenye umwanya wo gushaka ubuzima. Bana natwe muri byose, umugisha Zaburi nsha n'abayikurikira bose, uduhe kugirirwa neza nawe, mu izina rya Kristo Yesu. Amen.